z'abantu arabwira ariko kumenya n'abanyarwanda kandi kurya umuntu aho kari mwiza ahubwo ikibazo baba kura nabo tuvuge mwiza naho twese kinyarwanda turavuga ngo kurya ingwe yenda gufata ku gakanu ahubwo yagize yadufashije uyu munsi isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa gatanu umurongo wa mbere kugera ku wa karindwi. Isomo rya kabiri ni ibaruwa Pawulo mutagatifu yandikiye Abanyafilipi umutwe wa kane umurongo wa gatandatu kugera ku wa cyenda, na Evangeli ya Matayo umutwe wa 21 umurongo wa 33 kugera ku wa 43. Uyu munsi nshaka kugira ngo tuzirikane kuri inyigisho igira iti ni gute twakwitandukanya n'abagome n'ubugome bwabo. Ni gute twakwitandukanya n'abagome n'ubugome bwabo? Ariko bavuga abagome tugashakira kure cyane, ariko abagome bashobora kuba kure cyane. Ubugome burya ubugome bushobora kuba buturimo. Hari abagabo babiri abageze mu mashuri, hariho uwitwa Jean Jacques Ferguson, umugabo wari umuhanga yitegereza abantu arambwira ati ariko ari kumenya n'abanyarwanda kandi kurya umuntu aho kari mwiza ahubwo ikibazo baba kura nabo tuvuge mwiza naho twese kinyarwanda turavuga ngo kurya ingwe yenda gufata ku gakanu ahubwo yagize muyakibaga uburyo umuntu yagize ahubwo yagizwe murina n'abandi uburyo tuzobanuriyeho yagizwe murina. Uwo witwa Thomas Hobbes uwo witwa Luke na w'umuhanga asa n'uvuga ati aho ngaho aracyishe aho buri muntu avuka ariko ntavuka ari kurya. Ntabwo nzi muri abavuga bombi uwo twaha ko yabikoze cyane. None se urabona ko umwana usigatira murumuna we ukabona atangiye ababyeyi bigenda bite? Iyo usigatiye murumuna we udatangira kurakara akarenga kizamuye sinakubwira ubu bugome buturimo Kristo yari abafite. Ariko uyu munsi Yesu ashaka kutwereka ubwo bugome twahanukira bwabo twavukanye bwabo twahujwe n'abandi. Ubu bugome bushobora kugukira yaduhaye urugero rw'aba bakoze yashinguzaga inyigisho Yesu yashaka kutwereka ko ubugome bwa muntu buteye ishozi. Abanyaneza abahaye akazi, murabona n'umuri Yesu akazi karabuze. Abagiriye neza abahaye akazi arangira avuga ati dore ubu ndagiye nuko ubwo batangira gukora nk'aho umurima wabaye iwabo. Ubundi ivangiri tuyita ivangiri ngo yaba ni umugani w'abanyamizabibu b'abahotozi. Abahotozi iryo jambo rirakomeye, abanyamizabibu b'abahotozi abasigira ibye ngo ajya mu rugendo. Hashize igihe arabwira ati ariko ubu ntibasaruye ntibanasubijemo ntibagize bate? Ati reka basabe umusaruro inyungu bamurikire. Abandi niba bari barageze ngo byabaye ibyabo ngo babonye ba bakozi atumye b'abagaragu atumye babigenje bate? Ngo umwe baramwishe abandi barabahondagura
reka sinakubwira ngo atuma wa kabiri babaruta ubwinshi ariko nabo ngo babagenzereza kwa kundi ageze aravuga ati ariko yewe uyu mu boss menya yari afite umutima wo kwizera abantu cyane aracyabizeye babagaragu babakozi be aracyabizeye aravuga ati ariko wasanga baragize ngo bari abantu baba bitumirije reka ntumeyo umwana wanjye wenda bizi bazamumenya maze bamuhe icyo mutumye ntibyagenze bite Yesu aratubwira ngo icyo gihe babibonye aho batangira kwishima batuma utwara rwose none tubonye uwo musanzu ubura twari dufite turabona ubu imirima yaba urwego yaba imirima byose yegukana Kristo Yesu akuzwe ngoma imbere kuko uwari uzamuzungura erega nibaruko yari yaratinze bari bazi ko byarangiye ahasigaye byabaye ibyabo reka mbabwire naha nashatse kugira ngo tuzirikane ubundi ubugome bwawe bugeraho kwica bugeraho guhotora ugahotora n'umwana w'umuryango n'umwana wa mukuru wawe n'umwana wa murumuna wawe umwana w'inshuti yawe ukamuhotora umuziziki iyo mari ubwo butunzi byo bivuze kubigarukaho nshaka kubabwira ibintu bigera kuri bitanu bituma abantu baba bagome ibintu bigera kuri bitanu bituma abantu baba bagome wenda nawe urongera hibyawe ibyo nabashe kubona nihuta icya mbere ntaratindaho nuko burya muntu avukana kwikunda kandi burya umuntu yakikunda kwikunda byo ntibyari bibi ahubwo iyo wikunda kurusha abandi uhatangiye kumupagana niba hano hari umuntu ufite kwikunda kuruta abandi gukabije ariko uzi ko inyamaswa arizo uha ubwatsi y'amatungo yacu ugasangara araburwanira nyine ntatagira ubwenge ariko burya hari icyo izo nyamaswa ziturusha burya iyo zihaze ntago ziba zikirwanira ibyo zihaye ariko umuntu iyo haze niyo agize gute araguma akarwana mpaka akarwana kije kandi yarangije no guhaga ibyakamutunze arabifite uwo munsi ariko aracyarwana icya mbere ni icyo kwikunda cyane uko buryo umukristo iyo tuba abakristo intera y'ubukristo ni ukugenda ureka kwikunda ureka ubunyamaswa icya kabiri ni ukubura ubumuntu no kutaba abakristo ba nyabo kubura ubumuntu no kutaba abakristo ba nyabo burya ngo umugani ugana kariho umugabo yari afite mukuru we aza kwitaba Imana yitabye Imana amusigira umutungo we wose niwe wagomba kuzungura ariko yari afite n'urubyaro n'iki urumva nk'umuntu wasigiwe ibintu byinshi akareberera abo bana bari barasigaye n'iki wa mugabo aza kubirengwamo nk'ibi byose nk'uko Yesu yabitubwiye umunsi aza kubirengwamo aza guhura n'inshoreke yiyitaga umukristo reka yambaye imisaraba reka ntiwareba babana gutyo ari inshoreke ye ariko yanshoreke nk'izindi sekibi zose atangira kuza amubwira ati mugabo mwiza rwose atariko umenya uri n'igicucu none se wowe muri biriya bintu byose utunga muri biriya bintu byose urebera uburamo no kugira icyo wakuramo urabona amaherezo azaba yayo mugabo abitekerezaho
utari kuzikara ibyo koko mwibuke kwa kundi se kibi yashitse Adamu na Eva atari kuzikara ibyo koko iyo nshoreke ibitangiye kumwigisha ubwenge ubuhebwenge ubwenge bw'ubugome bwa buryarya atari kuzikara ibyo koko afata baba natangira kubicisha inzara abima amafaranga y'ishuri ngari kuvanamo hari kuvanamo zanama wa mugore yanshoreke yamugiriye ntamaze kuzuza yanzu ntamaze kugira gute ubundi wa mugore ayimwirukanamo abantu bose ntibabizi ko hanari wanje eh ayimwirukanamo nicyo cyahima bakome n'ubundi Kristo Yesu akuzwe wa mugabo yabaye umugome kubana yasigiwe wa yanshoreke umugome kuba kuri uwo mugabo reka sinakubwira ugasanganisha shene y'abagome ese wowe muri iyo shene y'abagome wowe uri hehe muri iyo shene y'abagome uri hehe kubura ubuntu agenda asanga umugore ngo ni inshuti ye uri gihe reka ntahwema kumwita sheri reka sinakubwira ngo ni inshuti n'ibiki akongeraho ngo araradasinziye kubera urukundo uruhe rukundo se ubugome bw'isi icyo cyari cya kabiri kubura umuntu no kutaba abakristo nyabanyabo icya gatatu ni ishyari none nimvuga ishyari mutajya kure cyane kuko ishyari ni wacu ririyo none se mutekereza ko twirwa dushinja nyamarozi ari uko koko amarozi ari iwacu cyangwa ni uko ari amashyari ari iwacu ugasanga umuntu wese uteye imbere umuntu wese ugize icyo akurusha aho utashimye ko ateye imbere aho ukavuga aha kuriya se no ni amarozi sinzi iyo babikura biriya yabikuye Uganda si kumenya ari imiti afite biriya bishyimbo bye ngubu ubwo akavura kaguye aho turasanga imyaka iri kuyaga araba yakoresheje amarozi da ntabwo ari ifumbire ahubwo ni iki ntabwo ari ifumbire ahubwo ni amarozi mwajye mwishakira kugafumbirira kubera wa mutima wacu bubi iyo duteruye kuvuga aho kugira ngo tuvuge abandi neza tubavuga inabi ubugome buruta ubwo ni ubuhe Imana yacu ishimwe ndetse tukivana hano mu muryango wa Kiliziya ugasanga ntabwo tuvuze ni ukuvuga abandi turi kumubona kuri Yesu kandi ugari kugenda imbere yawe twese tuvuze uri kumubona kuri Yesu ibyo mvuga wabwira kazi se wishimye ubwo se ariko agahinda ni kabiri umugabo we uze ni umugeretse wo kanya wamwije ibyo mvuga urabizi bavandimwe hari uko duturanye ariko tutubakana ahubwo dusenyana kubera bwa bugome buturimo ntabwo twifuza ko umuntu yaturengaho iyo aturenzeho tubibonamo ikindi kindi kubera iki kubera bwa bugome harya ngo ingwe ntiyari izi gufata ku gakanu nagira ngo hari n'ibindi uretse no kubyigishwa wa mugani umenya tunabivukana hano ngo bene samusure bavukana isuri ariko bavandimwe icyagira ngo twitandukanye na samusure ubu icyagira ngo tuba ba Kristo aho kuba ba samusure cyagira ngo tuyoboke ku Kristo koko icya gatanu ari nacyo cya nyuma ni guhubuka bijyanye n'inzika biragusaba ko guhubuka bijyana n'inzika iyo umuntu adahubutse hari igihe agira inzika urya nabyo ni ibimenyetso by'ubu n'ibimenyetso by'iki n'ibimenyetso by'ubugome nawe se ugire gutya
dore muri iyi minsi ukagera mu rugo nta makuru ufite ntuzi uko mu rugo byiriwe reka sinakubwira utangire gutukana maze bakavuga bagome tukajya gushakira kuri nkaho batashye utukana uwo munsi nka wowe ari shyashya kavuga ngo barare abantu babagome nawe munsi batashye utukana menya kuri umugome Kristo Yesu akuzwe nawe uyu munsi menya kuri umugome niba uyu munsi ukivuga ngo mana yanjye munsi nzabonaho mpera nzakwereka menya kuri iki menya kuri umugome uyu munsi ukaba ugishakisha mana yanjye akaba wundi mu isengesho rye ryiza kubera ko ari banze kumusomya ku gacupa ubwo nawe ngo agiye gusengera ibyo kurya imbere y'urubyaro ni iki papa dusengere turye nawe atereka nsenge abana banjye ariko mana nukanyimye ariko nanjye nzamwima kandi ubu yabuze ikimenyetso cy'umusaraba mugura icyo ni ikimenyetso cy'umusaraba abana barumirwa kubera ko ku mutima biracyamujegura erega burya reka mbabwire nk'uko Yesu yadutoje kubabarira umuntu nagukorera urwo rusyo rw'inabi nagukorera umugome utazagiraga intsinzi ni uko mwitura ubwo bugome ahubwo intsinzi nyayo iri mu kubabarira Imana yadushimye intsinzi nyayo iri muri uko kugira impuhwe nk'uko Yesu yatugiriye impuhwe burya niko tuzatsinda ubugome ari nabyo muri aya masomo isomo rya mbere mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi aratubwira ngo nta kindi tuzasarura muri ubwo bugome uretse ubukene n'ubutinyi tuzicana tuzagira gute nicyo tuzasarura yabivuze neza umuhanuzi Izayi umutwe wa gatanu umurongo wa mbere kugera ku wa karindwi duhere kuri uyu murongo wa gatanu ahagira ati reka rero mbabwire uko nzagenzereza umuzabibu wanjye nzawamura uruzitiro maze wonwe nsenye urukuta rwawo bawunyukanyuke nzawureke nk'ikigunda ntuzicirwa cyangwa uhingirwe uzameramo amahwa n'imifatangwe nzawuze n'ibicu kugushaho imvura Kristo Yesu akuzwe nituguma kurangwa n'ubugome nta kindi tuzasarura uretse kumarana uretse ko nyagasani azatuvamo akigendera ubundi tukabona icyagira mu miryango yacu twongere turangwe n'urukundo buriya murabona abantu bavukana insinzi ya mbere abanyarwanda bo bari barabibonye imbaraga n'abantu ngo babiri bari kumwe baruta umunani urasana aho tuvuka bavandimwe aho dutuye mu miryango remezo y'iwacu icyagira ngo ubugome biriya dupfa tubitekerezeho dukurikire kimwe kiduhuza kuba turi abakristo ndetse muri isomo rya kabiri mu ibaruwa Pawulo yandikiye Abanyafilipi umutwe wa kane tsindagira umurongo wa munani ahatubwira ati ahasigaye bavandimwe icyitwa icy'ukuri cyose kimwe n'igikwiye kubahwa igitunganye ikitagira inenge igikwiye gukundwa no kuratwa mbese icyitwa ingeso nziza cyose kandi gikwiriye ishimwe abari cyo muharanira bavandimwe birababaza iyo tubara inkuru ugasanga inkuru tubara turatsindagira inabi turavuga abandi inabi birababaza iyo dusenga ugasanga aho kugira ngo dusenge dusabira abandi umugisha ahubwo dusenga tubasabira umuvumo twarangiza tukigita abakristo ati imana yanjye ibyo bankoreye uzabibiture
mana yanjye mana yanjye mana yanjye koko ugasanga buri gisengesho ryacu no gusabira abandi umuvumo umenye wakugira imana nawe iryo sengesho utarisubiza muri kamere y'imana iryo sengesho ntiyarisubiza aho kugira ngo twite abakristu tubusanya n'imana uyu munsi twongere duhinduke ese njyewe mvuga nte nsenga nte mbana gute n'abandi twitandukanye n'ubugome iyo duhitamo iby'igiciro ndetse kwa kundi tujya mu manama twajya guhitamo iby'igiciro ugasanga runaka ntabwo tumushyira mu cyiciro yakagombye kuba arimo kubera inabi tumufitiye cyangwa se inzika tumufitiye aho ngaho Kristo wabwimukiye ikinyoma n'ubugome reka rero uyu munsi twongere dusabe nyagasani kugira ngo aduhe imbaraga zo kurenga bwa bugome buturimo ahubwo turusheho kwamamaza Kristo twakurikiye igihe twabatizwaga kuko twakiye neza mu kigo cyo kurangwa n'inabi kandi badutoye aduhe imbaraga nidutere intambwe azadufasha gutera izindi zikurikiyeho intambwe imwe irahagije yo kuvuga ngo nitandukanyije n'ubugome iyo buva bukagira ubundi Kristo akaguha imbaraga zose Imana ishimwe Imana ibahe imbaraga Imana ibahe umugisha nyagasani Yezu nabane namwe ndagushakashaka n'umutima wanjye wose Unshishukubiri n'amategeko yawe yose Amasezerano yawe nayikomeje mu mutima Ngira ngo ntagucumura Kawe kansa, kawe nyomu kakuni Uko rero nsoze nshimira abakurikira iyi channel kandi bakagiraho ibitekerezo mbabwira ngo rwose ubuhamya urakeneye mujye mutinyuka muhamagare mutange ubwo buhamya inyigisho nziza wakurikiye yafasha abantu ushobora guhamagara ukayicishaho kuko niyo mpamvu uru rubuga narutekereje n'abandi bose nabiganirije baravuga ati nyamara koko nibyo akarimbo keza umva kafasha abantu kakaba karangira abakristo iburya ingoma y'Imana koko ibayogera hose tukaje dushira inyigisho ijyanye na Bibiliya kwiga Bibiliya ibyo byose buri muri wa muhamagaro nyine ukogeza ingoma y'Imana ariko cyane cyane tuzirikana ko kogeza ingoma y'Imana uyakiye byanze kunze muri we atangira ku muntu muzima atangira kubohoka atangira gutsinda atangira kumenya agaciro ke muri yisi ndetse na wa munezero abantu bigo baririmba umuntu wamenye Imana byanze bikunze ku mutima we atangira kumva yifitemo wa munezero rega mujye mumenya ko muri isi turabagenzi twese dufite iyo tugana rero nsoze bifuriza umugisha w'Imana nomero zanjye ni 0783311840 ndetse na nomero za fratiri nawe hari igihe bashobora kuguhamagara ubwo bakazibona 0786 601513.